Urase wumve noneho uko bakaganiriye aho ngaho mu rwuri. Umukecuru akomeza inkuru, arayazi ko kuganiriza nyine umwana muto w'umuhungu, kandi koko umwana ni muri za myaka 18 n'irindwi gutya. Arakomeza aramuganiriza, noneho ugakomeza kumuganiriza umwana, kamere muntu itangira kuzamuka. Ukamuganiriza, kamere muntu irazamuka. Umwana akomeza kwiyumanganya, ariko kamere muntu iramuhatiriza. Sibwo umwana atangiye kwegeranya wa mukecuru, aramwegera. Umukecuru abibonye atari kuba umwana, ati: "Yewe mwana, uri mu biki?" Umwana ntiyabyumva, arakomeza aramwegera. Umukecuru akomeza atari kuba umwana, umwana aregera umukecuru, ati: "Umwana uko amwegera." Umukecuru atari kuba umwana, umwana akomeza aramwegera, amwinjiramo, ibikwemba barabyeyuye, yabaye nka data. Umukecuru abona ntibisanzwe, ukamwegera arakomeza adakuye umwana. Noneho sinzi ukuntu umwana yahise amwegera burundu. Umukecuru yumvise kamere muntu imwinjiye, ataye umwana we, yabaye nka data. Akana nikahise kamuhindura uburere. Umukecuru sha, umukecuru arangije rwose arikunkumura, aritahira, byarangiye neza yabigenza. Yewe yewe, nawe rero shaka ugasuzugura kakakugezayo. Don't joke n'abana yewe.